tubanje kubasuhuza mwese abakurikira Buryohe TV, Imana ibahe imigisha myinshi. Muri kumwe nanjye Otto Ahmed na Buryohe. Iyi Buryohe TV rero nta bandi yaziye uretse umugabo n'umugore bubatse babana. Ndetse nabande n'abasore n'inkumi bagiye kurushinga. Icyambere rero Buryohe TV izabamarira ni igihe bamwe mu bashakanye none se akabizi uko bakibagiwe.